Umugabo uzwi cyane hano mu Rwanda, ni umuyobozi w'ishyaka Democratic Green Party of Rwanda, akaba n'umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko, Honorable Frank Habineza. Tubaha ikaze. Murakoze cyane. Izi mpaka navuga ko ari wowe wazizamuye, ndakubeshye cyane ibyo? Nibyo rwose. Abantu babonye mugeze mu Nteko Ishinga Amategeko baravuga bati: "Noneho mugiye gutuza, mwicare, noneho mukore akazi." None ariko muracyashaka indi myanya, ntabwo munyuzwe? N'ubundi turatuje, kandi n'akazi tugakora neza mu Nteko Ishinga Amategeko. Ibyo abaturage badutumye gukora turabikora kandi tubikora neza, kandi ngira ngo nabo raporo barayibona. Ariko icyo Njyewe Ntakiyimana Jean Paul, chairman wa Green Party mu karere ka Rusizi, ndi impirimbanyi ya demokarasi mu Rwanda rwatubyaye. Habayeho umunsi w'impinduka muri demokarasi nyarwanda ubwo Nyakubahwa Dr Frank Habineza yafondaga ishyaka rya Democratic Green Party of Rwanda afatanyije n'abarwanashyaka baryitangiye, ryemerwa na Repubulika y'u Rwanda, gufatanya n'Abanyarwanda bose kubaka igihugu kigendera ku mategeko na demokarasi. Nyakubahwa Dr Frank Habineza, Abanyarwanda twese tugufitiye icyizere, tuzagutora twese. Co co Dr Frank Habineza oye! Demokarasi oke! Gutora Dr Frank nibyo. Abanyarwanda nkunda, Abanyarwanda twese, dutore, dutore, dutore Dr Frank Habineza. Frank Habineza oye! Demokarasi oke! Gutora Dr Frank nibyo. Abanyarwanda nkunda, Abanyarwanda twese, dutore, dutore, dutore Dr Frank Habineza. Umusizi nkanjye ukunda Imana, umusizi nkanjye usenga Imana, wambaza Imana, nsabiye migisha myinshi u Rwanda, abana bawe twese tubona amahoro, kuzura amahoro n'urukundo. Mana nsenga ibihe byose, fasha u Rwanda rwatubyaye, habeho gusimburana ku butegetsi binyuze muri demokarasi, kudeta ntizongera kuba mu rwatubyaye. Tubiharanire, demokarasi ikure, ishishe, ibe nyinshi mu rwatubyaye. Dr Frank Habineza akunda Abanyarwanda, Dr Frank Habineza yitangira Abanyarwanda. Abanyarwanda nkunda, Abanyarwanda twese, dutore, dutore, dutore Dr Frank Habineza. Demokarasi oke! Gutora Dr Frank nibyo. Abanyarwanda nkunda, Abanyarwanda twese, dutore, dutore, dutore Dr Frank Habineza. Frank Habineza oye! Demokarasi oke! Gutora Dr Frank nibyo. Abanyarwanda nkunda, Abanyarwanda twese, dutore, dutore, dutore Dr Frank Habineza. Frank Habineza akunda Abanyarwanda, Dr Frank Habineza yitangira Abanyarwanda, niwe fondateur w'ishyaka riharanira demokarasi irambye no kurengera ibidukikije mu Rwanda rwatubyaye. Yageze mu badepite ibintu birahinduka, imishahara y'abarimu iravugururwa, imishahara y'abapolisi iravugururwa, imishahara y'abasirikare iravugururwa, mitiweli mu bwisungane iravugururwa, amategeko ku butaka aravugururwa, amategeko ku misoro aravugururwa. Dr Frank Habineza akunda Abanyarwanda, Dr Frank Habineza yitangira Abanyarwanda. Abanyarwanda nkunda, Abanyarwanda twese, dutore, dutore, dutore Dr Frank Habineza. Demokarasi oke! Gutora Dr Frank nibyo. Abanyarwanda nkunda, Abanyarwanda twese, dutore, dutore, dutore Dr Frank Habineza. Frank Habineza oye! Demokarasi oke! Gutora Dr Frank nibyo. Abanyarwanda nkunda, Abanyarwanda twese, dutore, dutore, dutore Dr Frank Habineza.